Baikaze mwese mudukurikiye kuri televiziyo Rwanda ndi kumwe na Fidelize Imbuto genda Bonaventure Cyubahiro amakuru yacu tugiye kuyahera ku bikorwa byo kwiyamamaza biri kugenda bigana ku musozo tubwira ko umukandida wa FPR Inkotanyi yamamarije ibumbogo ni mu karere ka Gasabo yiyamamaza rero yavuze ko aticuza kuba abanyarwanda bunze umwe kugeza ubu mugenzi wacu Jean Claude Mutuyeyezu ari kumwe na Eugene Ndayisaba bari bariyo reka batubwire ibindi Yari ibyishimo na morale byo kugaya urwo hejuru ubwo umukandida wa FPR Inkotanyi nyakubahwa Paul Kagame yagerageza kuri site ya Bumbogo mu karere ka Gasabo ahafatwa nk'inkomoko y'u Rwanda ni nyuma yuko yari amaze igihe yiyamamariza mu turere tunyuranye two hanze ya Kigali abitabiriye ibikorwa byo kwamamaza umukandida wa FPR banasusurukijwe n'abahanzi mu njyana gakondo Bamwe mu bagize guverinoma cyane cyane abakiri bato barimo Ivan Butera umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'ubuzima na Irere Claudette wo muri Minisiteri y'uburezi babwiye umukandida wa FPR ko urubyiruko rw'u Rwanda ari made in Rwanda bishimira ko ubuyobozi bwarwo budaheza abakiri bato ndetse banashima gahunda yashyizweho y'uburezi butagira hose bw'inyuma aba bavuze ko ari generation pique cyangwa Paul Kagame aho bashatse gusobanura ko bifatanyije n'umukandida wa FPR mu mvuduko wo kwihutisha iterambere ry'igihugu Umukandida wa FPR nyakubahwa Paul Kagame yashimangiye ko ataje gusaba amajwi Gasabo kuko azi neza ko bazayamuha ngo ahubwo yaje kubashimira yagaragaje ko ibikorwa by'iterambere bikomeje kugerwaho n'u Rwanda byaturutse ku mahitamo n'ubudasa by'abanyarwanda uhereye ku matora bityo ko nta ukwiye kubyibazaho kandi ngo icyo ni icyaha aticuza u Rwanda twebwe niyo mpamvu abantu benshi bigomba kuba batungura iyo babona abantu mungana mutya n'ahandi mungana mutya tuvuga FPR n'uko kuvuga ngo ariko tuvuga FPR tuvuga nawe dufatanije bandi mashyaka ariko abantu bakavuga ngo FPR ifite igitugu kuba ikurikiwe n'abantu bangana gutya Nibari cyo gitugu ntabwo nabyicuza gye Nyakubahwa Paul Kagame kandi yashimiye imitwe umunani ya politiki yahisemo kwifatanya na FPR kwamamaza umukandida wayo mu matora y'umukuru w'igihugu ku ngingo irebana n'amatora yegereje aho umukandida ashobora gutorwa kugera ku gipimo cy'ijana ku ijana Nyakubahwa Paul Kagame yongeye kwibutsa abadakunda u Rwanda ko ari umukoro ureba abanyarwanda gusa ariko ryajana ku ijana rivuze ubudasa rivuze politike yahindutse ikava mu macakubiri ikava mu bwicanyi ikajya mu kubaka igihugu abanyarwanda bakaba bari hamwe aho bazashakira abanyarwanda mwebwe na aho muzashakira kugira ubundi budasa ibyo rwose mubifitiye uburenganzira umukandida wa FPR kandi wiyamamarije mu karere ka Gasabo yemereye abatuye mu mirenge ikagize harimo n'uwa Bumbogo giye bazatora neza bazanatunganirizwa umuhanda wa kaburimbo ni ibintu abatuye muri aka karere bavuga ko uyu muhanda ugiye kuza wiyongera kubindi bikorwa by'iterambere byakozwe muri Gasabo. Umuhanda wa Bumbogo warufite ivumbi ryinshi cyane. Yatwemerayo ko agiye kudukora umuhanda akadushyiramo kaburimbo. Ntabwo tuzongera kwicwa n'ivumbi. Turabyishimiye cyane tuzamutora ijana ku ijana. Urugendo rurerure ariko nafashe ijoro ryanjye ngendaza. Nza kumushyigikira kugira ngo byibuze mbe mpari. Mbe mpari mu bantu bamukunda. Nk'umujeni. Ikigaragara ni uko urebye politike zanjye mu mahanga ntabwo zisa n'izo mu Rwanda yavuze ngo bararyana nibyo koko ntabwo yabeshye bararyana ariko twebwe nk'abanyarwanda politike yacu bayikemura kinyamwuga nicyo kintu tumukundira perezida wacu nakomeza tuyobore mpaka FPR oye
Site ya Bumbogo yo mu karere ka Gasabo nibanziriza site ya nyuma yo gusoza ibikorwa byo kwiyamamaza ku mukandida wa FPR. Ibikorwa bikazasorezwa igahanga mu karere ka Kicukiro kuri wa gatandatu tariki 16. No munsi ubanziriza wa nyuma w'ibikorwa byo kwiyamamaza ku bakandida bose baba ku mwanya wa perezida ndetse n'uwaba depute hano rero mu karere ka Gasabo nk'uko nyakubahwa Paul Kagame uhagarariye FPR muri aya matora cyangwa se n'uko kwiyamamaza yavuze yuko abanyarwanda bafite ubudasa ndetse aticuza yuko babuhisemo kubera ko niyo amateka igihugu kigomba kwandika. Jean Claude Mutuyezu, Televiziyo Rwanda mu mujyi wa Kigali. Naho umukandida w'ishyaka Green Party Frank Habineza wiyamamarije mu turere twa Musanze na Burera akaba yabwiye abaturage baho ko nawe baramutora agomba gukora ibishoboka byose akazana inganda zikora ifumbire y'imborera kandi bakabona iyo fumbire ku giciro gito. Mugenzi wacu Karine Umutoni yafatanyije na Joseph Mushimire bari muri utu turere aho Green Party yiyamamarije, reka batubwire ibindi. Muri centre ya Kidaho umurenge wa Cyanika akarere ka Burera abaturage bari benshi baje kwakira umukandida ku mwanya w'umukuru w'igihugu Frank Habineza bamwereka ko bamwishimiye cyane. Ibi ni nako byari bimeze ubwo uyu mukandida yageraga muri centre ya Byangabo mu murenge wa Busogo akarere ka Musanze. Abarwanashyaka ba Green Party babwiye abaturage ko icyizere babagiriye mu matora aheruka y'abadepite cyatumye bagira imyanya ibiri mu nteko ishinga amategeko. Kuri iyi nshuro bakaba baje bashaka andi majwi menshi azatuma bagira abadepite benshi mu nteko ishinga amategeko kandi bakaba bifuza ko batora umukandida Frank Habineza ku mwanya w'umukuru w'igihugu. Aganira n'abitabiriye ibikorwa byo kwiyamamaza by'ishyaka Green Party, umukandida Frank Habineza yavuze ko yishimiye kugera mu gace kegereye ibirunga bisurwa n'abanyarwanda ndetse na ba mukerarugendo. Yabwiye abaturage ko benshi muri bo bakora ibijyanye n'ubuhinzi ariko bakagira imbogamizi yo kubona ifumbire, ababwira ko yiteguye kubafasha kubona ifumbire y'imborera. Ni ibintu rwose natwe dushyizeho umutima cyane ko tuzi ko abanyarwanda benshi barenze 90% niko kazi bakora. Tuzi yuko hari ibibazo by'ifumbire, kubona ifumbire ku gihe, ibyo tubifite muri gahunda, ariko cyane twebwe tukashyira imbaraga yuko twakoresha ifumbire mborera, tugashyira uruganda ruyitunganya, tukaba ruri ku rwego rw'akarere ku buryo yagikorwa, ko ibiyikora turabifite. Twe kuba twategereza amafumbire aviyo za kure za Ukraine n'ahandi hose, kandi dushobora kuba twakorera hano ifumbire yacu, kandi ikaba iri ku giciro cyoroheje. Kubera ko nta byinshi zabisaba byavuye hanze bizatushobora kuyikorera. Ubwo buhanga nitubumenya tuzatubumanura tube tuyikorera no ku murenge ndetse bizarangira no ku kagari abantu bashobora kuba bayikorera ku buryo byatworohera cyane. Umukandida Frank Habineza yabwiye kandi abaturage ko yiteguye kubafasha mu bijyanye no guteza imbere ubworozi bw'amatungo magufi ndetse no gufasha abanyeshuri bize ibirebana n'ubukerarugendo kubona imirimo. Bamwe mu baturage bavuga ko bakiriye ubutumwa bw'umukandida ku mwanya mukuru w'igihugu Frank Habineza. Nuko yavuze yuko ngo ibintu byabaga imbogamizi bimwe araje aragenda arabikuraho, kandi noneho ngo n'abanyeshuri kubera amafunguro bafataga bagomba kongererwamo imirire. Gutora ngo ni ugushyira kuri kagoma. Azaduha ibitaro byiza n'imiti zituvura vuba vuba, sibyo? Arongera ikintu cy'ubutaka yagishimangiyeho cyane, atubwira yuko umuntu wahawe na nyina na sogokuru ubutaka ari ubwa kera tudakomba kubukodesha, nawe ugahinga ukazaha umwana wawe nta wundi urabukurikirana. Ibindi nakuyemo ni ukuntu yavuze ko abana bacu ku mashuri bazajya barya indyo zuzuye, bazajya barya ibintu byifashishijwe mu byo duhinga n'ubworozi bwarimo, bazajya bareza amagi babahereze n'akanyama, mbese babaheze n'inuza batunganye n'ifu y'ibiribwa duhinga. Kuri uyu wa gatandatu ariwo munsi wa nyuma w'ibikorwa byo kwiyamamaza, ishyaka riharanira demokarasi no kurengera ibidukikije riyamamariza mu turere twa Rwamagana na Nyarugenge. Aho umukandida yigenga ku mwanya w'umukuru w'igihugu Mpayimana Philippe we yemereye abaturage bo mu mujyi wa Kigali ko namara gutorwa azazubaka stade muri buri murenge
ugize u Rwanda ni stade y'imikino. Mugenzi wacu John Patrick yararaho ari kwiyamamariza mu karere ka Gasabo na Kicukiro. John Patrick ari kumwe na Habonimana, byari byifashe bite? Abaturage biganjemo abatwara abagenzi kuri moto bazengurutse ibice bitandukanye bamamaza umukandida wigenga ku mwanya wa Perezida wa Repubulika, Mpayimana Philippe. Aha hari muri Kicukiro na Gasabo. Mpayimana Philippe yijeje abatuye umujyi wa Kigali ko nibamutora imirimo yose izagira agaciro. Hari imirimo myinshi rero cyane itunga abanyamujyi, umugambi wo gushyigikira imirimo myinshi mu Banyarwanda, imirimo igahabwa gahunda ku buryo kumva ngo hari umurimo ubujijwe. Ibyo narabihakanye, tugomba gushyira imbaraga nyinshi kugira ngo imirimo yose itunze Abanyarwanda ihabwe gahunda. Niba umurimo wubahiriza isuku, ukubahiriza umutekano, ubundi ugasorera Leta, iyo mirimo yose igomba kwemerwa. Ari nako nyine tuzongera za ngufu mu bigega bya mitiwere, bigega by'ubushomeri, bigega byo gutabarana. Urumva ko mu mujyi niho hari cyane cyane imirimo myinshi myinshi cyane inyuranye igomba kuvugururwa. Abanyamujyi benshi baba komisiyoneri, abanyonzi, abazunguzayi. Gisabo giteretse amateka y'u Rwanda, muraho! Mpayimana Philippe kandi yabwiye abaje kumva imigabo n'imigambi ye ko natorwa abana ku mashuri bazajya barya bagahaga. Iyo ndayifite mu ngingo mufite aho ngaho, ingingo ivuga ko abana bararya ku ishuri. Noneho Mpayimana ndashaka ko abana barya baga haga. Mu karere ka Gasabo abaturage bamubajije ibibazo bitandukanye birimo n'ingamba afite mu guteza imbere imikino. Nagira ngo mbaze umukandida Mpayimana Philippe n'urubyiruko rwo mu karere ka Nyanza, dufite stade imwe. Nagira ngo mbaze umushinga we nawe dufite nk'urubyiruko rwo mu karere ka Nyanza, niba wazatwubakira stade zirenze iyo dufite imwe, twana twajya mu turere dufite stade n'eshanu cyangwa n'icumi. Murakoze. Mu rwego rwo guteza imbere imikino, umukandida Mpayimana Philippe yabwiye abaturage bagasaba ko nibamutora imirenge yose yo mu Rwanda azayubakamo za stade zigezweho. Nikibamenyesha yuko nkunda imikino, njyewe ubwanjye ku giti cyanjye nanjye reka nivuga ibigwi, nemereye umurenge wanjye kuyubakira stade y'imikino. Ubu ntirasozwa, ariko ni mu ntora nzazubaka mu mirenge yose. Mpayimana Philippe amaze kugera mu turere 28 yiyamamariza kuyobora u Rwanda mu myaka 5 iri imbere. Ku munsi w'ejo aziyamamariza mu turere twa Gicumbi na Nyarugenge. Kwizera John Patrick, i Kigali. Urakoze cyane Kwizera John Patrick. Naho komisiyo y'amatora mu Rwanda yo yahuye n'indorerezi zizakurikirana amatora rusange ateganyijwe mu cyumweru gitaha. Zikaba zahawe rero amabwiriza y'uko zigomba kuzitwara. Izi ndorerezi harimo izaturutse mu bihugu by'amahanga ndetse n'iz'imbere mu gihugu, zatanzwe na societe civile ndetse n'imitwe ya politike inyuranye. Mugenzi wacu Placide Ngirifuti ari kumwe na Pierre Celestin Gatarayiha. Barakomeza. Izi ndorerezi zasabwe kuzatanga raporo y'ibyo zabonye mu gihe amatora azaba arangiye, mu rwego rwo kubaka amahame ya demokarasi n'imiyoborere myiza. Dr. Ryarasa Nkurunziza Joseph ukuriye indorerezi zatanzwe na societe civile mu Rwanda avuga ko biteguye neza ndetse banatangiye inshingano mbere y'uko amatora aba. Icyo navuga ni uko turimo turakurikirana uko igikorwa gikorwa, naga ari ugutora gusa, ariko twanakurikiye n'ukuntu kwiyamamaza bimo bigenda. Ibyo twabonye tuzabishya mu cyegeranyo tubigeze kuri komisiyo, aho hari ahakenewe gukosorwa, nabwo tubibabwire kugira ngo amatora y'ubutaha bazabashe kubikosora. Indorerezi zatumiwe na komisiyo y'amatora mu Rwanda higanjemo abakomoka mu bihugu byo ku mugabane wa Afurika. Njoke Akono Simon Pierre n'umwe muri zo yaje aturutse muri Cameroon avuga ko nabo biteguye gukurikirana neza aya matora. Nous avons une certaine expérience dans les missions d'observation. Dufite ubunararibonye mu gukurikirana amatora, twabikoze mu bihugu byinshi, ni ibintu tumenyereye cyane.
twaje mu Rwanda nk'abantu bazwi muri ibi bikorwa. Turiteguye, twamaze kubona amakuru y'ingenzi y'inyongera ku byo dusanzwe tuzi. Azadufasha gukora neza inshingano zacu. Muri make nta kibazo dufite, turiteguye. Twaje kuba abahamya b'uko ubutegetsi bushyirwaho n'abaturage bwagizwemo uruhare nabo hano mu Rwanda. Perezidante wa Komisiyo y'Igihugu y'Amatora mu Rwanda Udagasinzigwa avuga ko bishimiye kuba indorerezi batumiye zaritabiriye ubutumire bwabo, kandi ko ari ikimenyetso kigaragaza ko u Rwanda rubanye neza n'amahanga. Twebwe rero iyo tubaje turishima, ariko nanone kuko u Rwanda rubana n'amahanga benshi baza nanone no muri urwo rwego rw'ubufatanye dusanganywe, kugira ngo mu gihe cyiza nk'iki ngiki nabo bihere ijisho bakurikira uko dutegura amatora, bityo nabo bazatangaze bazaduhe raporo. Sibwo bwa mbere raporo baduhaye turayisuzuma, twabonamo hari iby'ingenzi bijyanye n'igihugu cyacu, tukaba twabikoresha kugira ngo tugende tunoza ku matora akurikira. Indorerezi zirenga 100,000 nizo zimaze kwiyandikisha muri Komisiyo y'Igihugu y'Amatora kugeza ubu. Zirifuza kuzakurikirana amatora rusange ategerejwe mu cyumweru gitaha. Izi ndorerezi harimo zirenga 770 z'imbere mu gihugu, zatanzwe n'imiryango ya sosiyete sivile ndetse n'amashyaka n'imitwe ya politiki byemeye hano mu Rwanda. Harimo kandi abarenga 330 baturutse mu bihugu by'amahanga boherejwe n'imiryango Afrika yunze ubumwe, ibihugu byo muri Afrika y'Iburasirazuba, ibihugu bikoresha igifaransa, ibihugu byo muri Afrika y'ibiyaga bigari ndetse n'uhuza ibihugu byo muri Afrika yo hagati. Izi ndorerezi kandi harimo izaje mu Rwanda zoherejwe na za Komisiyo y'Amatora z'ibihugu nka Angola, Uganda, Zimbabwe, Benin ndetse na Congo Brazzaville. Harimo kandi n'izaje zoherejwe n'imiryango itegamiye kuri leta na sosiyete sivile mu bihugu bitandukanye bya Afrika. Placide Nyicuti, i Kigali. Naho indorerezi zigera kuri 55 ziturutse mu bihugu bigize umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba zasabwe kurangwa no kutabogama bagatanga amakuru y'ukuri ku bigendanye n'amatora agiye kuba hano mu Rwanda mu cyumweru gitaha. Ibi rero bakaba babisabwe mbere yo kwerekeza ku masite aho bagomba kujya kureba uko amatora azagenda. Mugenzi wacu Dosi Jean Gisele arakomeza. Mu byizi ndorerezi zizibandaho muri aya matora y'umukuru w'igihugu n'ay'abadepite, harimo gusuzuma urwego rw'imitegurire yayo, kureba niba hubahirizwa amahame n'imikorere y'amategeko mpuzamahanga, akarere n'ay'imbere mu gihugu n'ibindi. David Maraga wahoze ari perezida w'urukiko rw'ikirenga muri Kenya akaba ayoboye iri tsinda, yatangiye ashima u Rwanda na komisiyo ishinzwe amatora kubw'umutekano uri mu gihugu cyane cyane muri ibi bihe. Maraga kandi yibukije izi ndorerezi ko zikwiye kurangwa no kutabogama kugira ngo bazakore raporo y'ukuri ishingiye ku byo babonye muri aya matora. Our mission being inshingano zacu ni ukutabogama. Twese turashaka gutanga raporo ishingiye ku kumenya niba inzira y'amatora yubahiriza amategeko y'igihugu. Mbere na mbere ni uguhamya ko ibintu bigenda neza bishingiye ku kwerekana ko byubahirijwe cyangwa se bitubahirijwe. Mwese mwumva neza ko iyo umunsi urangiye dukora raporo. You all understand that at the end of the day we are going to make a report. Leta yatwakiriye ndetse no kubindi bihugu binyamuryango byifuza kubona ibyifuzo byanyu ku bikorwa biri imbere atari muri iki gihugu gusa ahubwo no kubindi bihugu. Niba hari ikintu mubona ibihugu binyamuryango byahindura ni ingenzi. So that if there is something that the partner states can improve upon, it is important. So as you go to the field, please mugiye muraho mukorera mutwerereza raporo y'ukuri ishingiye ku byo mwahabonye kugira ngo tubashe kubihuza. Umunyamabanga mukuru w'umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba Veronica Nduva agaragaza ko aya matora afite icyo avuze kuri uyu muryango ndetse ko ari n'inshingano kuba hafi umuturanyi mu bihe nk'ibi. Ni ngombwa kuri twe kuko buri gihugu kinyamuryango ntabwo gikwiye kumva ko kiri cyonyine igihe kiri mu bikorwa by'amatora y'abayobozi bacyo. Iyo ufite abaturanyi baba bagomba kukwereka ko bahari kugira ngo bagushimishe kandi bakubwire ngo turahari kandi twishimiye gukora ibi kuko ni igice cy'ibikorwa byo kwishyira hamwe. Izi ndorerezi uko ari 55 zigize amatsinda 18 zahise zoherezwa kuri site aho zizakurikiranira amatora hirya no hino mu gihugu. Dosi Jeanne Gisele, i Kigali.
naho perezida w'ishyaka Iharanira Demokarasi n'imibereho myiza y'abaturage PSD Dr. Vincent Biruta yavuze ko ishyaka rye rimaze iminsi mu bikorwa byo kwamamaza kandida perezida Paul Kagame ndetse n'abakandida depite 59 kandi bishimira ngo uburyo byagenze. Yabibwiye mugenzi wacu Adam Zikwizera yari ari kumwe na Innocent Kanyamanza. Ku munsi ubanziriza uwa nyuma w'ibikorwa byo kwiyamamaza kw'abakandida depite b'ishyaka Riharanira Demokarasi n'imibereho myiza y'abaturage PSD byakomereje mu karere ka Ngororero ku kibuga cy'umurenge wa Muhororo. Abaturage ndetse n'abarwanashyaka ba PSD muri uyu murenge ndetse n'indi bahana imbibi bagaragaje ko bishimira ibyiza bimaze kugerwaho mu myaka 30 ishize, ndetse hakaba hari n'ibindi biteze kuri aba depite igihe bazaba bageze mu nteko ishinga amategeko. Ibikorwa byo byarakozwe ku gipimo gishimishije, ariko hari ibitaragerwaho nk'uko babigaragaje muri manifesto y'ishyaka ryacu. Icya mbere hari uko tukibona nk'abana cyane hano mu karere ka Ngororero bagita ishuri ugasanga baragiye gutandukana. Icyo bakora rero cy'ubuvugizi gikomeye ni uko abo bana bose baba ku ishuri. Mu migabo n'imigambi abakandida depite b'ishyaka PSD biyamamaje bagaragaza ko bateganya uburyo amashyamba yo muri akarere ka Ngororero yabyazwa umusaruro, ndetse n'urwego rw'ubuzima rukaba rumwe mu byo bazitaho muri manda itaha y'imyaka 5. Nko mu rwego rw'ubuvuzi turaharanira ko mituelle de santé cyangwa se ubwishingizi mu kwivuza bushobora gukorana na za farumasi, bityo umuturage iyo amaze kwivuza muganga akamwandikira imiti ntagire impungenge y'uko atabasha kwigondera iyo miti kubwo wenda ishobora kuba ihenze, ahubwo mituelle de santé ikaba ishobora kumwishyurira n'iyo miti mu mafarumasi atandukanye atari gusa ibitaro bya Leta. Cyo tugiye muri akarere ka Ngororero kubyaza umusaruro ibituruka ku buhinzi n'ubworozi, nuko twifuza yuko Ngororero yagira ubugaremezo bishikamye kugira ngo ibyo bituruka ku buhinzi n'ubworozi bigezwe ku isoko vuba. Dr. Vincent Biruta, perezida w'ishyaka Iharanira Demokarasi n'imibereho myiza y'abaturage PSD, yavuze ko ibikorwa byo kwamamaza kandida perezida Paul Kagame ndetse n'abakandida depite ba PSD 59 byagenze neza, ndetse kandi anashimangira uruhare rw'inzego z'ibanze muri ibi bikorwa. Imikoranire n'inzego z'ibanze muri ibi bihe byo kwamamaza yagenze neza rwose muri rusange, kuko aho ishyaka PSD ryagiye rikora ibyokorwa byo kwamamaza hafi ya hose twakirwaga n'abayobozi b'inzego z'ibanze, hamwe na hamwe bagiye bafata n'ijambo bakatwakira ku mugaragaro, kandi n'umutekano wari umeze neza, ntaho twigeze tubangamirwa ku buryo muri rusange rwose twashima imikoranire n'inzego z'ibanze. Ishyaka Iharanira Demokarasi n'imibereho myiza y'abaturage PSD ni rimwe mu mashyaka 8 yifatanyije n'umuryango wa FPR Inkotanyi mu bikorwa byo gushyigikira umukandida waryo ku mwanya wa perezida wa Repubulika nyakubahwa Paul Kagame. Iri shyaka kandi rikaba rifite abakandida depite 59 biyamamariza kubona umwanya mu nteko ishinga amategeko y'u Rwanda. Adam Squizera, Televiziyo Rwanda, mu ntara y'Iburengerazuba. Naho ishyaka PR ryo ryamamarije mu karere ka Bugesera, bakaba babwiye abaturage mu karere ka Bugesera imigabo n'imigambi bafite n'abanyamakuru babatoye kujya mu nteko ishinga amategeko, ko ibyo babasezeranyije bazabikora. Ese ni biki babasezeranyije? Mugenzi wacu Uwitonze Providence Radio afatanyije na Janvier bari mu karere ka Bugesera barakomeza n'inkuru. Mu migabo n'imigambi igaruka cyane ku kuzamura ubuhinzi n'ubworozi no kuzamura umusaruro w'ibyoherezwa mu mahanga, kuri aka karere kagiye gushyirwamo ikibuga cy'indege ni iby'ishyaka riharanira kwishyura ukizana kwa buri muntu byagarutseho mu bikorwa byo kwiyamamaza mu karere ka Bugesera. Abaturage baje kumva abakandida depite ba PL bavuze ko bumva neza impamvu nyinshi zo gushyigikira iri shyaka, ariko bakanasaba abakandida ko ibyo baje kubabwira nibagera mu nteko ishinga amategeko bazabikora ubuvugizi, bityo bigashyirwa mu bikorwa. Bafite imigabo n'imigambi myiza, bari kutubwira ko bazateza imbere ubuhinzi, kandi muri bimwe mu bitugize twebwe nko muri aka karere ka Bugesera harimo ubuhinzi n'ikindi kijyanye n'ubworozi. Bavuze ko bazadushyigikira mu bijyanye n'ubworozi bw'amafi. Murabizi ko dufite ibiyaga byinshi, kandi mu Banyabugesera kenshi na kenshi murabizi ko imirire mibi iri kugenda icika bitewe n'ibyo biyaga, ndetse n'imihingire myiza tugenda tugira imbaraga. Turifuza yuko nimba baje kwiyamamaza nk'uku nguku atari ibintu byo kuba babishyira mu magambo gusa, ahubwo babishyire no mu bikorwa. Mpamvu batugejeho imigabo n'imigambi myiza
batubwiye ikintu bazatukora ubushakashatsi tugahinga umusaruro mwiza ugasohoka no mu mahanga kubera ko twabonye n'ikibuga cy'indege kitwegereye. Twashyigikiye Kagame natwe tuzayitora. Nk'akarere basorejemo ibikorwa byo kwiyamamaza, Perezida w'ishyaka PL Honorable Donatille Mukabarisa yabwiye abaturage ba Bugesera ko gutora Paul Kagame nk'umukandida Perezida PL ishyigikiye ndetse no gutora abadepite b'ishyaka ari impamvu nziza yo gukomeza kongera ibyagezweho kuri aka karere ngo kahoranye amateka agoye ariko ubu kakaba kageze kure mu iterambere. Ibugesera icyo tubasaba cya mbere cyo ni ugutora Perezida wa Repubulika bashyira igikumwe ku gipfunsi, cya kabiri ni ugutora ishyaka riharanira kwishyira ukizana kwa buri muntu PL kubera gahunda nziza tubafitiye, batora abadepite bazafasha mu ishyirwa mu bikorwa bya gahunda za guverinoma zitandukanye. Ariko n'icyo tubasaba ni ukubyaza amahirwe, ni ukubyaza umusaruro amahirwe menshi bafite kugira ngo babashe kwiteza imbere. Hari ibintu byinshi biri hano mu Bugesera bigaragaza ko gafite amahirwe menshi yo kugira ngo igihugu cyacu gitere imbere, ariko n'aka karere by'umwihariko. Hari ikibuga cy'indege cya Bugesera, ikibuga mpuzamahanga cya Bugesera. Ni ukuvuga ngo ibikorwa byose bazakora byaba iby'ubuhinzi, byaba iby'ubucuruzi, inganda, ibintu byose bigakorwa mu buryo bwa kinyamwuga kugira ngo tubashe kongera ubukire, tubashe kwihuta mu iterambere. Abakandida depite 54 nibo bahagarariye ishyaka PL mu matora ateganyijwe ku itariki ya 14 n'itariki 15 z'ukwezi kwa 7 uyu mwaka. Uwitonde Providence Shadia mu karere ka Bugesera. Ishyaka PS mbera kuri naryo ryamamarije muri aka karere ka Bugesera rero rikaba ryasezeranyije abaturage baho ko nibatorwa abadepite babo bakiyongera mu nteko ishinga amategeko bazafasha umuturage waho ngaho kubona imashini izamura amazi mu butaka kugira ngo babashe gukora ibikorwa byabo by'ubuhinzi byo kuhira, kubera ko muri aka gace ubundi hakunze kurangwa n'izuba ryinshi. Reka ibindi tubaze mugenzi wacu Valence niyo nkuru. Ibirori byo kwiyamamaza kw'iri shyaka PS mbera kuri uyu wa gatanu byabereye ku kibuga cy'umupira cya Gashora mu karere ka Bugesera, hari hateraniye abayoboke baryo biganjemo urubyiruko. Akarere ka Bugesera ni kamwe mu dukunze kwibasirwa n'izuba ryinshi rigira ingaruka ku bikorwa by'ubuhinzi. Bamwe mu batuye aka karere baje kumva imigabo n'imigambi by'iri shyaka basabye ko iki kibazo cyahabwa umwihariko, ariko bongeye ingufu mu buryo bujyanye n'igihe nk'iki cy'impeshyi, bakadushyigikira baduha inkunga zo kugira ngo tubone imashini tujye dukurura amazi tukuhira imyaka yacu cyangwa se imbuto duhinga hafi y'ibishanga byatubera byiza. Ikindi nanone ku buryo bujyanye n'ikibazo cy'amazi, cyane ko dukunda kugira ikibazo cy'amazi mu gihe cy'izuba, numva bashyiraho imbaraga zo kugira ngo batwongerere ingufu mu mazi. Abanyabugesera cyane cyane nk'ahano Gashora twaje, urabona bafite ibiyaga byinshi, twabonye hazazamo nk'iterambere, bagakoresha tekinoloji mu buryo bwo korora, mu buryo bwo kuroba, akaba ari nk'ayo bizinesi abaturage bakora. Ku rundi ruhande, ishyaka PS mbera kuri rivuga ko ibiyaga bibarizwa muri aka karere ka Bugesera bikwiye kuba igisubizo cy'ibibazo by'amazi, yaba yo kuhira cyangwa yifashishwa mu ngo. Ariko mudutoye. Umuyobozi w'iri shyaka Mukabuna ni Christine avuga ko mu gihe abaturage babagirira icyizere bakabatora bakongererwa imyanya mu nteko ishinga amategeko, iki kibazo cyabonerwa umuti urambye. Ariko bikaba binababaje kubona bagira ikibazo cy'amazi n'ibiyaga bihari ikuntu bingana. Nibyo muri PS mbera kuri duhora tuvuga ko amazi akwiye kuboneka mu Bugesera dukurikije ko hari n'ibiyaga byinshi. Leta ikwiye gufasha abaturage uburyo bwo kuzamura amazi mu butaka. Muri PS mbera kuri rero tubona bishoboka ko nibatugirira icyizere bakatwongerera imyanya mu nteko ishinga amategeko, tuzakora ibishoboka byose ku buryo umuturage azaba afite uburyo yazamura amazi mu butaka akoresheje imashini zidahenze, hanyuma ayo mazi akaba yakora haba mu rugo, haba se no kuhira amatungo. Mu bindi iri shyaka ryavuze ko bikwiye gushyirwamo imbaraga harimo ko uduce dufatwa nk'amanegeka ngo dukwiye gutunganywa, akaba ariho abaturage batura mu rwego rwo gusigasira ubutaka buhingwa ndetse no kurushaho guteza imbere udukiriro kugira ngo tugirire abaturage akamaro kandi tukajya hafi yabo. Ishyaka PS mbera kuri kandi ryasabye Bugesera n'Abanyarwanda muri rusange kuzabahundagaza amajwi kugira ngo n'ibindi bikubiye mu migabo n'imigambi yaryo bizashyirwe mu bikorwa. Muzadutore tuzakomeza tubatumikire. Nyuma ya Bugesera biteganyijwe ko ibikorwa byo kwamamaza abakandida depite
bishaka fesi mbera kuri bisozwa kuri uyu wa gatandatu bikazasorezwa ijabana mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ari nayo tariki nyine ibikorwa byo kwiyamamaza muri rusange bizasozwa. Valence niyo nkuru, televiziyo y'u Rwanda i Bugesera. Komeze amakuru yacu none twerekeze mu zindi nkuru zitarebana n'ibikorwa byo kwiyamamaza. Tujye mu karere ka Nyamasheke. Muri aka karere ka Nyamasheke hari inganda 6 mu nganda 19 zatsinze amarushanwa y'akawa nziza aherutse gukorwa n'ikigo cy'igihugu gishinzwe yoherezwa mu mahanga n'ibikomoka mu buhinzi ni naebu. Abahinzi rero bakaba muri aka karere bakavuga ko ibanga ry'ubuhinzi bw'ikawa uburyo bayitaho n'ibindi ari byo byatumye ikawa iza ku mwanya mwiza. Mugenzi wacu Francine Mutesa ari kumwe na turi kumwe nayo Desire barakomeza n'inkuru. Akarere ka Nyamasheke gateyemo ibiti birenga miliyoni 18 by'ikawa ihinze kuri hektari zirenga 600,000. Ni kamwe mu turere duhingwamo ikawa cyane mu Rwanda. Ndetse inganda 6 muri 19 ziherutse kwegukana ibihembo bya kawa nziza mu Rwanda nizo muri aka karere. Uruganda rwa Gashar Coffee rwo mu murenge wa Macuba na rwa Kof Coffee ni zimwe muri izo zitabiriye amarushanwa ya kawa nziza ziranayatsinda. Twajyaga dushaka kujya gukora amarushanwa kenshi bakadukatiraho bakadusumbya amanota, bityo rero tugumya guhatana kugira ngo ikawa yacu izabe nziza. Ikawa turaziforota, ikawa tuzitoramo nk'ikawa z'imiteja, ikawa zumye mu biti tukazikuramo hagasigara ikawa nziza. Bityo rero tuyitanze mu marushanwa badutumaho ko ikawa yacu yabaye nziza yagize amanota afatika. Ubwiza bw'ikawa y'Inyamasheke ntabwo bukomoka ku butaka bwiza bwaho gusa, ahubwo ngo bunaturuka mu kuba abahinzi baho bamaze gucengerwa no kuyitaho. Muri Nyamasheke hari umwihariko w'abahinzi bita ku ikawa. Ikawa barayisasira, ugasanga barayisasiye, gukata ugasanga barakase, icyo bakora ikawa ugasanga bashoboye kugikata. Ikindi ikawa y'Inyamasheke na kenshi usanga itavanze n'iyindi myaka. Ahandi usanga barajya bafata ibishyimbo bagashyiramo ikawa, bagafatamo ibijumba bagashyiramo ikawa, ibyo byose bifite ukuntu byangiza ikawa. Inyamasheke rero ikawa akenshi ihinze mu misozi miremire. Uko ikawa ihingwa mu misozi miremire niko igihe cyo kwera kwayo igenda itinda, ugasanga n'ubungubu urabona ko turi kwakira ikawa. Ahandi hose nta gitumbo ushobora kuhabona. Uko gutinda kwera bituma hazaho concentration ya kafeyine, kandi abanywa ikawa basogongera kafeyine nyine nituma bagaragaza ubwiza bw'ikawa. Kumva ko ikawa yabo yatsinze byashimishije cyane abahinzi bakorana n'inganda ziyitunganya, kuko usibye no guhembwa ngo amafaranga bagurirwaho agiye kwiyongera. Nigera hanze tuzabona amadovize menshi ngo turizera ko igiciro kiziyongera tukijwe n'uburyo twanamaruta twabonye. Ikigo cy'igihugu gishinzwe iyoherezwa mu mahanga ry'ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi NAEB nicyo cyateguye aya marushanwa ya kawa nziza muri uyu mwaka wa 2024. Alex Nkurunziza ukuriye ishami rishinzwe ikawa n'icyayi muri iki kigo aharagaruka ku byo bagenderaho mu gutoranya kawa nziza, akanasaba abandi bahinzi kujya babirebaho mu gihe cy'ihinga niba nabo bifuza inyungu zituruka mu gutsinda aya marushanwa. Inyungu ikomeye bagira nuko ikawa zabo zibasha kujya mu ruhando mpuzamahanga. Ku itariki 12 z'ukwezi kwa 9 ziri akawa zose zatsinze zizaba ziri gusogongerwa n'abaguzi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Abaguzi bazazikunda rero bazahita bazigura aho ngaho muri icyo cyamunara, ku buryo icyo abatsinze amarushanwa bakuramo nuko ikawa yabimenyekana ikagera no kubaguzi itagize undi muntu icaho. Inganda ndetse na koperative 297 zitunganya ikawa nizo zitabiriye amarushanwa ya kawa nziza muri uyu mwaka. Nyuma yo gusogongerwa hatoranywamo 19 zahize izindi, maze akarere ka Nyamasheke kegukanamo imyanya 6. Ni amarushanwa yari amaze imyaka irenga inadakoreshwa, ahanini yakomwe mu nkokora n'icyorezo cya COVID-19. Francine Mutesi mu karere ka Nyamasheke.
Kwa zishana Francine na hoba mwe mwanye shuri bafite ubumuga bo muri kaminuza zitandukanye zo mu Rwanda barashima ibyo leta yakoze kugira ngo babashe kwiga neza badahezwa ndetse n'ibikorwa remezo bibafasha kugira ngo babashe kwiga gusa bagasaba ko n'ibi bikorwa byajyanwa no mu mashuri yigenga na kaminuza zigenga reka ibindi tubibaze mugenzi wacu Manzi Claude. Ni mu mwiherero wahuje abanyeshuri bafite ubumuga bo muri Kaminuza y'u Rwanda Ines Ruhengeri na East African University Rwanda abarimu babo Ministeri y'uburezi ndetse n'abandi bafatanya ibikorwa batandukanye bakaba bari bagamije kurebera hamwe imyigire y'abanyeshuri bafite ubumuga n'imbogamizi bahura nazo mu myigire yabo. Bamwe mu banyeshuri bitabiriye uyu mwiherero bashimira Leta y'u Rwanda ko yashyizeho ingamba zifasha abanyeshuri bafite ubumuga bo mu mashuri makuru na kaminuza zirimo kububakira ibikorwa remezo bibafasha kugera aho bigira no kubaha ibikoresho bibafasha mu masomo yabo. Ariko kandi bakagaragaza ko hari abo bigora kubona aho bakorera imenyereza mwuga bitewe n'ubumuga bafite. Yagiye kwaka internship ahantu ashobora kugerayo bakavuga bati wapi ntayo dufite kubera yuko nyine babona adashoboye. Icyakabiri kubona ahantu hazaborohereza gukora internship nabyo ubwabyo ni ikindi kibazo gikomeye cyane. Ibigo nyine abana nzi bagiyeho bagasaba internship kuko bafite ubumuga cyangwa se babona ko ubumuga bwabo butabemerera gukora ibyo bintu ugasanga nyine babimye internship. Kaminuza y'u Rwanda igaragaza ko kuva mu mwaka 2008 ngo buri munyeshuri ufite ubumuga wahigiraga yafashwaga kubona imenyereza mwuga. Ibi ngo siko bikorwa muri kaminuza zigenga hano mu Rwanda kuko abenshi aribo bishakira aho barikorera ibintu bavuga ko bigoye. Umuyobozi wa kaminuza wungirije ya East African University Rwanda Peter Kasaija avuga ko hari bigiye guhinduka. Icya mbere twiyemeje muri iyi nama ni ukugira ngo ubuyobozi bwa kaminuza bubyumve kandi bubigire ibyabwo. Abanyeshuri bafashwe bakinjira muri kaminuza kugera igihe basohokeye muri kaminuza iryo herekezwa cyangwa se transition libe sustainable cyangwa se nk'iribi by'uyu munsi bikomeze n'ibihe bizaza. Ministeri y'uburezi ivuga ko kuba yemera abanyeshuri bose kwiga ngo izakomeza gukorana na Ministeri y'abakozi ba leta n'umurimo ndetse n'abandi bafatanya ibikorwa kugira ngo abanyeshuri bafite ubumuga bakomeze bafashwe kubona imenyereza mwuga bitabagoye nkuko bisobanurwa na Mugabo David umukozi wa Ministeri y'uburezi. Dukomeza gufatanya n'abandi bafatanya bikorwa ha Ministeri ishinzwe abakozi ba leta n'umurimo kuko ifite mu nshingano zayo amahugurwa ku bakozi ndetse nabifuza kujya mu kazi barangije icyo bita skills development. So ibyo rero nka Ministeri y'uburezi ni ugukorana n'abafatanya bikorwa bacu nkuko n'ubu turi hano turi kumwe n'abafatanya bikorwa kugira ngo iyo myumvire igende ihinduka. Kugira ngo kandi ibi byose bizagerweho ngo nuko guhera mu mwaka utaha hazajyaho ibigo cyangwa se centers mu mashuri makuru na za kaminuza bizajya bifasha abanyeshuri bafite ubumuga mu kubafasha kugaragaza imbogamizi zabo n'uburyo zakemuka. Manzi Claude mu karere ka Nyagatare. Manzi Claude naho impuguke mu bijyanye n'ubutabazi bw'ibanze zivuga ko iyo bukozwe hakiri kare bifasha gutabara ubuzima bw'umuntu uri mu kaga by'umwihariko uyu akaba ari umunsi mukuru ukwiye kuzirikanwa kugira ngo ubutabazi buhabwe agaciro. Mugenzi wacu Aime Bate Mushashi arakomeza. Umuntu ugize ikibazo cy'ihagarara ry'umutima mu buryo butunguranye agaragaza ibimenyetso bitatu: kwikubita hasi, kudasubiza abamuvugisha no kudahumeka. Hari ubutabazi bw'ibanze bukorwa igihe umutima uhagaze bitewe n'impanuka cyangwa uburwayi butunguranye aribwo bwitwa CPR mu rurimi rw'Icyongereza. Ubu butabazi bukorwa ryari? Nibyo Rubagumya Ale na Emma Marie Mukawera abakora bushake bakora ruje Rwanda basobanura. Ni ukuvuga ngo CPR ni ukugira ngo tuzanzamure umutima n'ibihaha. Turabizi ko umutima ari moteri y'umubiri ari wo wohereza amaraso mu bice by'umubiri. Ni ukuvuga ngo iyo dukanguye rero umutima tuba tugira ngo nibura umutima wibuke akamaro kawo wohereze amaraso muri bya bice bitandukanye by'umubiri kugira ngo nanone ibihaha tubyibutse akamaro kabyo. Iyo CPR idakozwe mu gihe cya nyacyo ibyo bishobora kuvamo kubura ubuzima bw'umuntu wagize ikibazo. Bavuga ko mbere yo gutangira gutanga ubutabazi bwa CPR habanza gukorwa isuzuma bakareba niba umuntu koko yumva cyangwa ahumeka. Ese ubu butabazi bukorwa bute? Kuvuga ngo CPR uburyo ikorwa dukangura mu gituza inshuro 30
tugatanga n'umwuka w'ubuzima inshuro ebyiri. Umwuka w'ubuzima tugakoresha igikoresho bita ambibaga. Icyo gikoresho iyo utagifite ari nk'umuntu wawe wa hafi, ushobora kuba wanakoresha umunwa ku munwa ukamuha n'ubundi umwuka inshuro ebyiri. Muntu kuvuga ngo mu gituza uburyo ubikora, ufata amaboko yawe, ibiganza ugashyira hagati, turareba amabere y'umuntu kaba ameze, tukareba hagati na hagati ugereranyije imoko aho ziri, ikiganza cyawe ukagishyiramo aho hagati. Nanone ugendeye ahangaha muri mugabuzi na kano kagufa ko hejuru kwa hano mu ijosi, ukajya hagati na hagati ugendeye no kuri za moko z'umuntu, cyane cyane nko kubagabo niho biba byoroshye, ariko yari kubadamu ugendera hano kuri kano kagufa ko muri mugabuzi. Mu gihe akorwa CPR hari igikoresho bifashisha kikuyobora uko ugenda ubikora, ariko utanagifite ukoresha uburyo busanzwe. Gusa ariko mu gihe CPR ikorwa, uburyo imbaraga zishyirwamo buratandukanye bigende ku kigero cy'imyaka umuntu arimo. Ahakenerwa gukoresha ibiganza bibiri ni ku muntu mukuru kuva ku myaka 14 kuzamura, naho kuva ku mwaka umwe kugeza ku myaka 14 bakoresha ikiganza kimwe. Ni mu gihe umwana uri munsi y'umwaka umwe we babanza kumwongerera umwuka inshuro eshanu, ubundi bagakangura mu gituza bakoresheje intoki ebyiri, nyuma bakamwongerera umwuka inshuro ebyiri. Ese CPR ikorwa kugeza ryari? Ni ukuvuga ngo uzabihagarika ryari? Iyo wabitangiye urabikomeza kugeza hahandi wasabye ubutabazi bwisumbuye bwo kwa muganga, niba wahamagaye serivisi ambulancier ikaba yakugeraho akaba aribo bakomeza. Cyangwa se ushobora kubihagarika yo wa muntu wawe ubonye ko azanzamutse. Ubutabazi bw'ibanze by'umwihariko bwo gukangura umutima n'ibihaha CPR ni ingenzi, kuko butabara ubuzima bw'abantu bageze ikibazo cyo guhagarara k'umutima, ndetse buri wese asabwa kubugiraho ubumenyi kugira ngo abashe gutabara ubuzima bwabe, inshuti n'abandi mu gihe bahuye n'icyo kibazo bagitegereje ubufasha bwo kwa muganga. Eme Bote Mushashi, i Kigali. Duhinira hano rero amakuru yacu. Mbashimire mwese twabanye, nshimire na Fidelisa Imbuto wamfashe kugira ngo tubageze amakuru. Jenerali Bonaventure Cyubahiro mbifurize kugira ibihe byiza. Bye.